reka twigendere ubuyadu n'ubundi n'ubusoko n'ubundi yari yamye sha n'ubundi twigendere reka muhamagare twigendere twigendere ariko reka muhamagare mubwire ko twamubuze ndumviciyemo allo mwiriwe muri banze mwifuzi ariko nige wari wabahamagaye kare mbabwira ko turi buze kubareba ubu turahageze narinzanye n'umuntu turi kumwe wo muri Seruganda tubana hamwe muri groupe oya nta kintu kibyishye inyuma rwose twewe to ari tuzanya inkunga twashyize hamwe nk'itsinda ryacu ariko se ubundi se waje tukavugana turi kumwe kare byo byaba byiza we madam nyine bashoro kwa barabikoze ariko nagari ngo twese twarabikoze twese turi babigutyo nede okay sawa sawa mada ubwo numvise ku kibazo ufite ari urwango rukomeye ufite abantu bo muri Seruganda narinzi wenda ko nawe ukeneye inkunga nk'abandi ariko ubwo niba ntawe ukeneye reka tuyisubizeyo ntabwo twabura abandi tuyiha rwose sawa nta kibazo natubabare niba twakubangamiye